la beauté de ton nom, mon âme est perdue. Je veux n'être qu'à toi. Jésus, je t'aime. Reçois du peu que je trouve à donner, tout l'amour que mes yeux. Shalom shalom, Yesu ashimwe mwene data. Nongeye gushima Imana kubw'uyu munsi. Imana ishimwe ko ikomeje kuturinda kandi ikaba ikomeje kutwigaragariza buri munsi. Izina ryayo, izina ry'Imana rishyirwe hejuru. Hashimwe kandi umwana wayo Yesu Kristo, izina rikomeye cyane. Bibiliya iratubwira ngo ni izina riruta andi mazina yose. Yesu Kristo ni izina riruta andi mazina yose. No muri iyo ndirimbo niko barimo baravuga. Ikindi ngo nta rindi zina twahawe ryo gukirizwamo atari iryo zina nyine rya Yesu. Ni izina ryo gushimwa, kandi ntabwo dushima izina, turashima na nyirizina. Izina rifite agaciro kubera nyiraryo, ntabwo ari izina ryapfuye kuza gutya. Ni izina ryahawe agaciro. Bibiliya iravuga ngo ni izina amavi yose apfukamira, amavi yose sans exception, udakuyemo cyangwa se utavanguye. Amavi y'abaperezida, amavi y'abasirikare bakomeye bafite intwaro cyangwa bazi gukoresha intwaro zihambaye, bazi gutwara indege z'intambara, batunze za ntwaro bita ngo ni intwaro za kirimbuzi. Harimo benshi cyane bapfukamira Yesu Kristo, iryo zina, bagaca bugufi ibyubahiro byabo bakabishyira hasi kugira ngo ibyo byanditswe bisohore, kuko nta jambo ry'Imana ryandikiwe ubusa cyangwa ryavugiwe ubusa. Reka dukomeze kuganira ku ijambo ry'Imana. Twatangiye ku munsi w'ejo Yohana igice cya 9, twahiriye ku murongo wa 2. Urebye ahanini niwo twavuzeho ku munsi w'ejo, ubwo barimo bagenda mu nzira ngo abigishwa baza kugera ku muntu wavutse ari impumyi. Abigishwa ba Yesu Kristo baramubaza ngo kubera icyo uwo muntu yavutse ari impumyi? Ese niwe wakoze icyaha cyangwa ni ababyeyi be bagikoze byatumye avukana ubuhumyi? Ejo narababwiye nti iki ni ikibazo abantu benshi bafite. Akenshi dutinda tureba abantu bari mu ngorane, cyane cyane abo tuzi, kuko ntiwabikora ku muntu utazi. Umuntu uzi iyo umubonye ari mu ngorane, aho kugira ngo ugire ikindi kintu icyo ari cyo cyose ukora unamufashe gusohoka muri izo ngorane, ahubwo wambara umwambaro w'ubucamanza ugatangira kuvuga ko byaturutse ku byaha yakoze. Kandi nagira ngo nkubwire ko atari wowe wenyine, ariko kubera ko ikintu gikorwa n'abantu benshi cyangwa bose gihinduka icyemewe cyangwa se gihinduka ikiza. Byaragaragaye ko ibibi nabyo bibasha gukorwa n'abantu benshi cyane. Abatabikora bakaba ari bo basigara ari bake, ariko sitiri bikomeza kwitwa ibibi. Rero kuba abantu benshi baba bafite ikibazo cyo gucira abandi imanza, bababona mu ngorane bagatekereza ko izo ngorane ari ibihano by'ibyaha bakoze. Ejo nabisobanuyeho umwanya urambuye. Ntabwo bikwiriye, kuko nawe ubivuga ufite ibyaha wakoze wakabaye uhanirwa, ariko Imana yarakwihanganiye. Imana yari ifite ubushobozi bwo kuduhana twese. Ubundi mu by'ukuri iyo umuntu agufiteho ububasha ukamukosereza, ukamukorera icyaha, aba afite shuwa ebyiri, aba afite amahitamo abiri. Aba afite amahitamo yo kuguhana
cyangwa se kukubabarira. Ashobora kutaguhana we ubwe, ariko akakugeza ku nzego zishinzwe kuguhana zikaguhana. Mu butegetsi bw'isi cyangwa se mu byo tubonesha amaso y'umubiri niko bikunze kugenda. Umuntu ugufiteho ububasha cyangwa se igihe cyose hari itegeko ukarirengaho ugakora icyaha, nta kindi gikorwa usibye guhanwa, gukurikizwa ku itegeko ugahanwa. N'iyo habayeho imbabazi zitangwa na perezida wa repubulika gusa iyo wamaze guhanwa n'itegeko. Ariko uriya muntu wakoreye ikosa cyangwa wakoshereje ashobora guhitamo akavuga ati reka uyu muntu ne kumujyana guhanwa, mpisemo kumubabarira. Nagira ngo nkubwire ko iyo shuwa, ayo mahitamo niyo Imana yari ifite imbere y'umuntu, imbere y'ikiremwa muntu cyangwa se inyoko muntu. Abantu twananiye Imana, iduha amategeko aratunanira yose tuyica uko yakabaye. Byarantangaje cyane, nta tegeko na rimwe igihe Musa cyangwa se Mose yahabwaga amategeko 10 Imana yamuhaye ngo yanditse ku bisate 2 by'amabuye, nta tegeko na rimwe ryahawe Abisirayeli bigeze bakurikiza, yose uko yakabaye barayishe. Ariko igikomeye cyane cyantangaje, umunsi yamanukaga ku musozi wa Sinaya yazaniye Abisirayeli, ngo yaragiye aratindatindana n'Imana mu buryo batari biteguye. Donc yamaze umwanya munini batashoboraga kwihanganira. Murabona abantu turempasiya, abantu nta kwihangana tugira. Hanyuma ni igitangaza gikomeye, noneho ngo babonye atinze bigira inama atarazana n'ayo mategeko, ngo baravuga ngo reke twiremere Imana, kubera ko umuntu twari twarahawe kutwambutsa ubu butayu aratinze cyane, ntituzi aho yagiye. Mose yamanutse asanga bamaze kurema ikigirwamana mu mabiju bari bambaye. Buri wese yakuyemo biju ya zahabu bari baravanye muri Egypte, barazifondesha, barangije donc baraziyengesha mu muriro, baremamo ikigirwamana. Baravuga ngo iyi Mana niyo yadukuye muri Egiputa. Amategeko rero yaratunaniye. Imana yari ifite shuwa yo guhita iduhana, ariko yari ifite shuwa yo kutubabarira. Ni igitangaza cy'Imana. Imana yahisemo kubabarira umuntu. Nawe rero nubwo ujya wibwira ko abari mu byago cyangwa mu ngorane babitewe n'ibyaha bakoze, icyo kintu nakigusobanuriye ejo, ariko nongeye kugisubiramo kugira ngo urusheho kumva uburemere bwacyo. Nawe washoboraga guhanwa, kuko nawe nturi umwere, nawe ntabwo utunganye. Niba ari nako wajyaga wibeshya, ubisibe mu mutwe wawe. Mu gitabo cy'Abaroma mu gice cya 3 ku murongo wa 10 baravuga ngo nk'uko byanditswe ngo ntawe ukiranuka n'umwe. Hanyuma wakomeza muri icyo gitabo cy'Abaroma igice cya 3 n'ubundi ku murongo wa 23 baravuga ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Haleluya! Twese twakoze ibyaha, ntabwo dushobora gushyikira, ntitwabasha gushyikira kwera kw'Imana yatwifuzagaho, ntitwabasha gushyikira kuba beza nk'uko Imana yabyifuzaga. Ibyaha byaratunesheje. Nawe rero wahanirwa ibyaha byawe niba utekereza ko mugenzi wawe yazize ibyaha yakoze, kuko nawe nturi umwere imbere y'Imana. Reka turebe rero ku murongo wa 2 icyo Yesu Kristo yasubije abigishwa be bari bamaze kumubaza ngo niba kuvuka ari impumyi k'uwo musore byaraturutse ku cyaha yakoze cyangwa ku cyaha ababyeyi be bakoze. Yesu Kristo yasubije ngo iki? Yohana igice cya 9 ku murongo wa 3 ngo Yesu Kristo arabasubiza ati uyu nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi be, ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Niba ufite Bibiliya, ufate surinyeri cyangwa ikaramu, ucisha akarongo
kuri ino verisi ya gatatu, ariko cyane cyane ngo imirimo y'Imana, ngo byabereyeho kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Donc uwo yari yaravutse ari impumyi bidaturutse ku cyaha cye cyangwa ku cyaha cy'ababyeyi be, ahubwo ngo byabereyeho kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Ntabwo ari kuri we, ni muri à l'intérieur, muri we imirimo y'Imana yerekanirwe he? Muri uwo muntu. Iki gice cya Yohana igice cya 9, Yohana igice cya 9 kuva ku murongo wa mbere kugeza ku murongo wa 41, kuko niko kireshya, ni igice kirimo amasomo menshi cyane. Deja ushobora kukigishaho cyangwa ushobora kukiganiraho tukamara n'amezi n'abiri tuganira, kandi tuganira buri munsi, kuko buri murongo wose muri iki gice ufite ikintu usobanura gikomeye. Ariko rero reka turebe uno murongo wa gatatu uyu munsi, ngo ikibazo cy'ubuhumyi bw'uno musore yavukanye nticyaturutse ku byaha bye cyangwa by'ababyeyi be, ngo ahubwo Imana yemeye ko bigenda gutyo, k'uwo musore avuka ari impumyi, kugira ngo namara kugera ku isi, mu gihe twe tuzaba tubyibazaho, mu gihe abantu benshi bazaba bamureba bakamwibazaho, bagatekereza ko byaturutse ku byaha, ahubwo ni okaziyo nziza Imana izerekanira muri uwo muntu nyine ubushobozi bwayo. Mwene data, ushobora kuba uri mu bantu bavuzweho cyangwa bavugwaho cyangwa barimo bavugwaho ko ingorane urimo zaturutse ku byaha wakoze, zaturutse ku byaha ababyeyi bawe bakoze. Akenshi nibyo bintu abantu bakunze kudusanisha nabyo. Ejo nabibabwiyeho gato, iyo batangiye kuvuga bigezeho bataka n'ababyeyi bawe, ise yari umuntu mubi, urumva, mama we yari umugore mubi, mama we yari indaya, mama we yari umurozi, papa we yari umusinzi, papa we yari umunyamwaga. Uriya muntu none ibyo babijya ariko bakuvuyeho. Iyo bakuvuyeho wowe, cyangwa iyo ukiri mutoya, bakibaza ukuntu wangiritse cyangwa wowe n'ibibazo ukiri umwana, umukuru we bahita bakurasaho direct, bakavuga ngo ni wowe n'ibyaha wakoze. Niba uri muri abo bantu uyu munsi, nje kukubwira ngo ayo majwi, abo bantu bakuvuzeho ibyo, ni abantu badasobanukiwe, barimo barakoreshwa na Satani. Kubera ko Bibiliya ikweretse ko ibyago byacu hano mu isi ntabwo ari ibihano by'ibyaha, ahubwo mu byago byacu niho Imana igaragariza imbaraga zayo. Mu ngorane zawe, mu bibazo urimo uranyuramo, ni okaziyo, ni opportunity yo kugira ngo Imana igaragaze imbaraga zayo muri wowe. Tuzakomeza, ubundi nari nzi ko nzagarukira kuri uyu murongo wa gatatu gusa, ariko nasomye manuka hasi, mbona harimo ibindi bintu cyane bikomeye cyane, numva ntashaka guhagarara ntabivuzeho. Yesu Kristo yarasubije abigishwa be ngo ntabwo ubu buhumyi mubona kuri uyu musore si ikibazo cy'ibyaha. Abantu bakunze guta umwanya ku bintu bidafite umumaro, abantu kubera ko babaswe n'ingeso mbi yo guca imanza, gucira abandi imanza, no kwigira beza, no kwitekerezaho ko ari beza. Usanga umwanya munini tuwumara ducira bagenzi bacu imanza, juste kubera ko bari mu bihe by'ingorane. Nagira ngo nkubwire ko udahejwe ku ngorane, ntabwo uhejwe ku byago, ntabwo uhejwe ku ndwara. Ufite umubiri kandi nawe umubiri wawe warwara. Ntabwo uhejwe ku bukene, nubwo waba utunze ibingana iki. Reka ngo mbisubiremo ibi bintu byumve, nubwo waba utunze ibingana iki, isaha n'isaha birashira ugakena. Nukurikirana amakuru urareba abantu bari batunze ibintu biruta ibyawe, ibintu birashira. Uyu munsi ibintu byabo birimo biratezwa cyamunara mu makaritsiye ahenze,
bari barubatse amazu y'ibitangaza mu makaritsiye arenze, bari bujuje amazu hano mu mujyi, imiturirwa n'amazu bita imiturirwa, karitsiye nziza yabaga afitemo inzu yubakagamo inzu, amafaranga ari wa muntu urebeye inyuma ufite ubuzima bwiza. Ariko burya igihe cyose biriya biba ari intizanyo, isaha yose biragenda, kandi ntabwo bigenda kubera ko uwo muntu yakoze ibyaha. Oya, ntabwo ibyaha ari otomatikoma ko ari byo bitumye ibyo bintu bigenda, ntabwo ari itegeko. Oya, ahubwo ibyo bintu wari ufite wari warabitijwe, birashoboka ko utamenye ko ari intizanyo, nawe ko kubyitwaramo nabi. Urumva, ubibamo umwibone. Ntabwo Imana yemera ishima ko umuntu aba umwibone mu bintu yamuhaye. Imana ishima ko n'ibigutije ibintu urokonesa ko byavuye mu kiganza cyayo, noneho ukabikoresha mu guhesha izina ry'Imana icyubahiro, apana kwihesha icyubahiro wowe. Ariko rero kuko twe turebera inyuma ntituzi iby'uriya muntu, irinde kuvuga ngo biriya bintu bye byashize kubera ko yakoze ibyaha. Niba hari ikosa ribi ushobora gukora ni ukugira iyo rezonema, kugira ibyo bitekerezo, ukareba umuntu ararwaye, yakoze impanuka, acika ngo narabivuze, ngo ariko ngo uriya muntu ngo uzi ibintu yakoraga, ngo nyine ngo Imana ngo yaramuhannye, ngo kuba ngo acitse akaguru, kuba yabaye pararize, kuba yarwaye indwara igatuma bapararize, ngo narabivugaga ngo kuva kera, ngo kandi ngo ariko ngo n'abantu barabivugaga, ngo ukuntu yifataga, ukuntu yahemukiye kanaka, ukuntu yahemukiye nyira kanaka, ngo nayo Imana yaramuhannye. Mwene data, nongeye kukubwira ngo stop, ibyo bintu bireke, utikururira umujinya w'Imana, kuko nawe ntutunganye. Ikintu cyose kibi kibaye mu buzima ni okaziyo y'Imana yo kugaragariza imbaraga zayo muri uwo muntu. Ejo nzakubwira impamvu banditse ngo kugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Ntabwo bavuze ngo kuri we, kuko ubuhumyi bwari buri kuri we, ntabwo bwari buri muri we. Ubuhumyi bwari ku maso ye, amaso ntiyarebaga. Ndetse ejo tuzamanuka kuri verisi ikurikiraho, uzabona ko Yesu Kristo ngo yatobye akondo ngo amusiga ku maso kugira ngo amuhumure. Ikibazo rero twebwe, ijambo ugomba gusigarana uyu munsi, mesaje nshaka gufata uyu munsi ni iyi ngiyi. Ntabwo ikibazo imbere y'Imana ari uburyo umuntu yatakaje ibintu, ari uburyo umuntu yarwaye, ari aho yanyuze kugira ngo inzira ibyo bintu byanyuzemo kugira ngo bimugereho, yaba indwara, yaba ubumuga twibanire, yaba ngise twibanire kubera ko nyine hari indwara bita ngo zidakira, bwaba ubumuga bwa bundi umuntu abana bakavuga ngo ntabwo buzakira, yaba indwara ishobora kuvurwa igakira, yaba impanuka yakugize handicap, yakugize ikimuga, yakumugaje, ikaguca ukuguru, ikaguca ukuboko, cyangwa ikakumugaza mu bundi buryo, ikakuvuna colonne vertebrale ukagenda muri chaise roulante kandi warigenzaga. Ntabwo ikibazo Imana ireba mbere na mbere, ntabwo ari inzira ibyo byaciyemo kugira ngo ube ugeze aho ngaho uri, ntabwo ari inkomoko turebera twebwe abana b'abantu mu bifatika, mu by'isi, mu mirimo uriya muntu yakoraga imirimo mibi. Oya, uriya muntu yakoraga imirimo mibi, niyo mpamvu ibyo yaratunze byagiye. Uriya muntu yagiraga ubwirasi, niyo mpamvu ibyo yaratunze byagiye, niyo mpamvu yakoze impanuka. Nta n'abantu yajyaga hari ifite dayeri, yajyaga ducaho yirase, urumva, yafunze ibirahure, akatunyuraho turi ku cyapa, kandi wenda abo bantu yaranabatwaraga, ariko bihindutse ko atanabatwaraga. Izo ni kiritike twe abana b'abantu tugira, ariko mesaje ugomba gufata uyu munsi nifuza gufata, Imana yo si uko bibona. Yesu yarababwiye ngo ibi ngibi mwebwe muri kwita ko byaturutse ku byaha, cyangwa murimo murakekeranya ko byaturutse ku byaha. Oya, ibi ni okazi yo kugira ngo imirimo y'Imana, imbaraga z'Imana, ibitangaza mwumvise Imana ikora bigaragarire muri uyu muntu.
ntabwo ari kuri uyu muntu, ni muri uyu muntu. Imana ireba buri gihe mu buryo buri kontere bw'abana b'abantu tubona, kandi niko natwe yifuza ko tureba. Urumva, ntabwo Imana yatwicaje ku ntebe z'abacamanza, dayeri twiha n'imyanya tutahawe. Ntabwo Imana yigeze yicaza umuntu ku ntebe y'urubanza yo gucira abandi imanza. Icyo Imana idushakaho ni ugusobanukirwa uburyo tugomba kubona ibintu n'uburyo tugomba kubyakira muri twebwe. Ikibazo jyewe ndimo uyu munsi, ikibazo we kikuremereye wowe uyu munsi, abantu bavuga ibyo bashaka, ariko icyo ugomba kumenya ni iki. Ni muri icyo kibazo icyo urimo nyine nimwe Imana igomba kugaragariza imbaraga zayo muri wowe ukirimo nyine. Urumva, ni wowe Imana ishaka kugaragariza ibyo imbaraga ifite n'ibitangaza ishobora gukora. Ni muri wowe ishaka kubigaragariza. Wowe kwanza ntuza tageti ni wowe. Urumva, tageti y'Imana mu kibazo urimo ni wowe ishaka. Muri icyo kibazo urimo ni ukugira ngo umenye ibitangaza by'Imana bigaragarire muri wowe mbere, umenye imirimo Imana ikora, shanjoma Imana ishobora kuzana muri wowe. Ntabwo ari kuri wowe. Nutekereza kuri wowe uzagwa mu mutego nk'uwa ba bandi bakujeja barebere ibibazo ufite mu myitwarire yawe y'ahahise. Oya, muri wowe mu mutima wawe Imana irashaka kukugaragariza imirimo, imbaraga, ibitangaza ibasha gukora. Iragushaka wowe mu magambo makeya. Icyo ugomba gukora rero ni ikihe? Muri icyo kibazo witangira, kuko abantu nibatangira kugushuka no kukuvuga ibintu bitari byo, nk'ayo makritike yose bishobora kukuyobya, bikakuvana mu mugambi w'Imana yashakaga kugaragariza imirimo y'Imana muri wowe. Icyo Imana igusaba ni uguhindukirira Imana, kuko hari igihe wumva abantu bavuga amakritike nk'ayo, nawe ugahaguruka ukavuga uti bana, kanaka ni ukuyavuze, na nyirana kanaka, abantu nagiriye neza, abantu nafashije, ngiye gukora ibishoboka byose, nakwiba, nakwica, nakora iki, nongere mba umugabo mbereke. Iyo ni connection satanike. Iyo ni imigambi ya Satani. Satani abatangiye kugukonegita nawe, aho kugira ngo wikonegite n'Imana mu bibazo urimo, Satani atangiye kugukonegita nawe. Noneho ngiye gukora ibishoboka byose nze mbereke. Baravuze ngo nitwaraga gutya kandi nabagiraga neza, reka ninongera kubona ubushobozi nzabakandagira bumirwe. Ndaje kandi sinzemera kuba muri ibi bintu. Ninde wagiye mu bapfumu ngiye gushaka ibisubizo kugira ngo nzakandagire ba bantu bamvuze? Ninde utangiye kujya mu madiru y'ubujura kugira ngo bamufunge? Ninde utangiye kujya mu madiru yo gupanga bizinesi zipfuye, kujya mu bucuruzi butemewe, ugiye mu madroge, ugiye mu gucuruza wenda abantu, kwicuruza nawe ubwawe, kugira ngo ufite tageti ngo ba bandi bakuvuga ko wakennye kubera ubugome n'imyitwarire mibi n'ubwirasi n'ubwibone, urashaka kubakandagira. Satani arimo aragukonegita, kandi Imana yo yateguye kugira gute? Kugaragariza imirimo, ibitangaza, ibikorwa byayo muri wowe. Vana amaso kuri izo kritike z'abo bantu. Niba babikuvugaho, hindukirira Imana. Niba ubizi ubihamya, kuko hari n'igihe bikugera hari impuha nta muntu wabivuze, hindukirira Imana, ubarege ku Mana. Ubwire Imana ngo, Mana, birashoboka koko ko hari ibyo ntamenye, hari uburyo ngomba kubyitwaramo mu bihe bishize, ariko ndaje kugira ngo unyigishe, nurangiza untabare. Nagira ngo ubwire icyo gihe uzaba uciye konegisiyo ya Satani. Nuba uri mu ngorane, ukibuka ko iri jambo, ko ingorane urimo ari okaziyo yo kugaragaza imirimo y'Imana n'ibitangaza byayo, ntaho Satani azagukura. Ukaguma muri ibyo ngibyo, muri ibyo byiyumviro, ukaguma muri icyo gitekerezo, ukavuga ngo no, ntabwo ndi mu bihano, ahubwo jyewe ndi muri okaziyo yo kugaragaza imbaraga z'Imana. Ngomba kuzigaragaza, ngomba kwemerera Imana ikambyaza umusaruro,
muri ibi bibazo ndimo, muri ubu burwayi mfite, muri izi ngorane ndimo, sinzajya kwa satani, sinzajya kuraguza, sinzajya muri bizinesi zitemewe, sinzatanga sheke sans provision, sinzafata amadeni ntafite uburyo nzishyura, ntabwo nzakora ibi, sinzakora ibi. Ukareba ibintu byose bishaka kugukururira akaga cyangwa bishobora kugugusha ahabi harenze aho uri, ukabyevita, ugakora ikintu kimwe gusa cyo guhamagara Imana. Imana izakwerekaniramo ibitangaza n'ububasha bwayo muri icyo kibazo urimo, kizaba okaziyo yo kugaragaza imbaraga z'Imana. Reka nsoreze ahangaha cyangwa nsubikira ahangaha. Imana nibishaka ejo tuzongera dukomeze. Navuze ngo ndagarukira ahangaha, ariko nabonye hari ibindi byinshi cyane. Ejo tuzareba uburyo Yesu Kristo yaturya kondo n'uburyo uburyo byagenze suite. Tuzayikomeza kugeza aho umwuka w'Imana azambwira ati ibi birahagije, kuko kubirangiza byo ntibishoboka. Kubirangiza ntushobora kurangiza ijambo ry'Imana, ntibibaho, ntabwo bibaho na rimwe. Aho umwuka w'Imana azambwira ati geza ahangaha nta kibazo, birahagije, nzarekera aho ngaho. Ni ukuvuga ngo ejo nanone tuzakomeza muri Yohana igice cya 9 ku murongo cyangwa ku mirongo ikurikira. Ndakwibutsa ijambo rimwe: niba warabayeho mu bihe bitambutse ukiritika abantu, ucira abantu imanza ku bibazo barimo byatewe n'ibyaha, ari ibihano by'ibyaha, usaba Imana imbabazi. Niba wari ukibikora kugeza kuri uno munota, usaba Imana imbabazi kandi wihane, ntuzongere. Icya kabiri, niba uri muri aba bantu bahuye n'ibibazo, isi ikabataka, isi ikabatera, ikabagabaho ibitero byo kuvuga ko ibi n'ibi byakubayeho, sinzi ikibazo ufite kubera ibyaha cyangwa imyitwarire mibi, nawe ntujye gukora ibikorwa bibi kugira ngo wivanje kuri bariya bantu. Nagira ngo nkwibutse ko ijambo ry'Imana ritwereka ko guhora ni uk'Uwiteka, ntabwo ari ukwacu. Ntuzakore ikosa ryo gushyira imbaraga mu kugira ngo ugere ku kintu gituma wihorera ku bakugiriye nabi. Ntabwo Imana izabikwemerera. Imana ibasha guporoteja bariya abantu ushaka kwihoreraho, ukaba urimo urata igihe cyawe, kandi n'imigisha yawe ntuyisingire, kuko ufite objectif mbi mu bitekerezo byawe, urimo urikonekita na satani. Iyo ugize umwuka ukubwira cyangwa ijwi rikubwira ngo kora ibi, niba ujye kwihorera, ujye umenya ko ijoro ryo jwi atari iry'Imana. Hari amajwi menshi tubayeho twumva. Mu bihe biri imbere tuziga uburyo tuzaganira, reka ne kujya mvuga ngo tuzaganira uburyo ushobora gutandukanya ijwi ry'Imana n'andi majwi menshi, kuko tuba dufite amajwi menshi cyane aturwanira mu matwi. Aho ibintu bipfira kenshi n'uburyo bwo guhitamo ijwi ry'ukuri tugomba kumvira. Ijwi tugomba kumvira ni iry'Umwuka Wera, buri gihe riba rituganisha ku byiza kandi ritubuza, ritubwira ngo ibi bireke. Akenshi tukanga kuryumvira, tugakomeza tugakora ibibi. Niba rero uri muri icyo cyiciro cy'abantu bagabweho ibitero kubera ko wahuye n'ibibazo, uko wari umeze uyu munsi akaba atari kumeze, ntushyire imbaraga mu kongera kumererwa neza, ariko ufite objectif yo gukandagira abantu, kwihorera, kwereka abantu ko ukiriho. Biriya bintu byose bigaragaza kwigaragaza, oya. Ahubwo tekereza uburyo wakwikonekita n'Imana mu bibazo byawe, Imana yawe ikagaragara mu maso y'abariya bose. Imana yawe ikagaragara. Gira inyota yo kugaragariza Imana mu bibazo urimo, kurenza ko ushaka kujya kwivanja ku bantu bagukomerekeje kubera amagambo mabi bakuvuze. Ndumva rero uyu munsi nabasabira umugisha kugira ngo amasaha yawe asigaye Imana ikwiyereke wowe mwene data ufashe aka kanya kugira ngo wumvire ijambo. Sinzi ibyo urimo, ariko ndagusabira ngo ibyo urimo Imana ihe umugisha, bigende neza, kandi Imana ikurinde, iguhishe. Turi mu bihe dukeneye guhishwa n'Imana. Iguhishanye n'umuryango wawe mu bwihisho bwayo. Zaburi ya 91 ngo uba mu bwihisho bw'Isumba byose azahama mu gicucu cy'Ishobora byose. Wowe n'umuryango wawe ndabasabiye ngo Imana ibahishe mu bwihisho bwayo. Imana iguhe umugisha, naho ku munsi w'ejo nibishaka. Shalom shalom.